pour social media kubyekeye mu kibuga kazi kanya nta kintu mbona ifasha cyane rero bigatuma numva ko nabikoresha ntayikoresha n'undi nta kintu yuhindureho kunyitwanya mu kibuga na patriote turabasaba inkunga yabo kuza kuzigekira muri arena donc tukaza muri 12 muri Afurika. Yes, turi kumwe na Gaston abenshi n'ibyo zina bazi abantu baritamo bamenya uwatwaye igihembo cya MVP mu bagabo muri basket bazi wa TD kambere muri ayo marushanwa n'undi ya All Star. Reka tumwakire kugira ngo tutangire tuganire ku ngingo zimwe na zimwe twateguye. Turakwakira Gaston. Murakoze cyane. Hanyuma Gaston, uracyari mu mvune cyangwa hangover za All Star? Sege ntizarangiye, harage zararangiye, twahise dukomerezaho kwitegura bar. Na tournament ya Legacy izahera kuwa kane, urumva ko byari weekend gusa, turakomeza imyitozo kuwa mbere. Hanyuma nk'umukinnyi, biriya birori iyo ubona ari uri kuri scene, ari abantu bose bahanze amaso, muri wowe ufite izihe feelings, ufite, uba wiyumva gute muri rusange? Urebye wenda ubu ngubu bisa nk'aho umuntu agenda amenyera amamaci akomeye, abafana bazo ari benshi, umuntu agenda amenyera, ariko ubundi usanga uba wumva uri fiyeri yabyo kuba warakoze, akaba ari umusaruro w'uko ari umuntu aza kureba ikintu akunze, ikintu urimo urakora. Donc aba ari byiza kuri njyewe, navuga ko mba ndi proud. Ririya joro rya All Star warahembwe, ubaye MVP, uzamuye ikipe y'umwaka, uba Best Slam Dunk of the Year. Ririya joro kuri wowe tubwire byari bimeze gute, watashye tuvuge wageze mu rugo uri wenyine, meta wumvaga bimeze gute? Wabitekereza cyangwa uzakumva n'imigisha, wumva nari imigisha y'Imana ko yaragufashije, umwaka wari ukomeye cyane, ukarangira ubonye MVP Slam Dunk ayitwara, ukaza mu ikipe y'umwaka, wumva ko aba ari imigisha y'Imana. Donc uricara ugashima Imana ukavuga ati ibyo nakoze, umwaka w'imvune, umwaka gutindwa bikazamo, ibintu nk'ibyo byose, donc urangiye neza ugashimira Imana. Icyo navuga. Hanyuma mwabaye abambasaderi ba BK nubwo izana bahemba, ndibaza ko mu bakinnyi bari hariya muri All Star kugira ngo uri mu bazafata amafaranga menshi. Niko mbyumva, ntabwo ndabona ko niko numva biteguye. Uburyo biteguye niwo uzafata menshi, ukaba abambasaderi ba BK. Hari ikibazo dukunda kugira kenshi abastari bo mu Rwanda, usanga badakoresha social media cyane ku buryo ashobora kuba, kuko mu bino bintu bya social media hari abantu basigaye aho bita aba influencers, ugasanga wenda nka company ifasha umuntu iramwishyuye kubera ko afite wenda followers benshi. Nk'abakinnyi kuki mudakunda gukoresha social media zanyu? Ko mbona ko hari igihe byazagira zikaba zanabinjiriza amafaranga mu bundi buryo, ubona biterwa n'iki? Ni ukutabimenya, ni ukubipinga, ni ukutabiha umwanya, ni ukubera? Ku bwanjye wenda reka simvugire muri rusange, byo ku bwanjye ntabwo wenda nyikoresha cyane, sinzi wenda bizagenda biza bitewe n'uko igihugu gitera imbere cyangwa imikino igenda itera imbere, ariko ku bwanjye kugeza ubu ntabwo mbona ari ikintu yafasha gutekereza basket yanjye. Njye niko mbibona ku bwanjye, kuko social media kubyerekeye mu kibuga akazi kanjye nta kintu mbona ifasha cyane, rero bigatuma numva ko nabikoresha ntayikoresha n'undi nta kintu yuhindureho kunyitwanya mu kibuga. Donc wowe ubona nta kintu yagusayidira? Cyakweri niko mbibona. Akenshi wenda turi kuganira social media ikintu zagufasha, iyo urebye nka ba Cristiano Ronaldo, ba Messi n'abandi bakinnyi bakomeye ba LeBron James, wari uzi ko ziriya Instagram zabo zinjiriza amafaranga? Yabo kubera ko bumva bateye imbere, zirabinjiriza, ni ngombwa. Football yabo yateye imbere, ntabwo ari nk'iyi naha n'even ba LeBron James bumva bakurikiranwa cyane. Nanjye mbonye yuko icyo byahinduraho mu byerekeye siporo yanjye nabikora. Nk'ubu se kuri ambasaderi wa BK, mu ambasaderi dufite ubu ngubu ni we nimero ya mbere, kuko ni we mukuru wabo, ni we admin wabo. Urumva ubu ufite followers bangahe kuri Instagram? Wenda 941. Afite followers 941, ukaba umaze gupostinga inshuro 22. Wayigiye ryari? Kanze ndebe. Igihe wayi postinga ifoto ya mbere? Ifoto ya mbere nandi nko muri ITRS.
Why to never be able to some casual calling here? Shall call you Nasibe, Nasibe, Indian, and you made me to land me patriots. Eh, donkey photo, donkey Mazumak. Umwaka post 2022 afurazimanga na 1991 urumva wenda nka beka ufite nka promotion tuvuga wenda ino bafite yikofi okay ugiye kwenda ufite followers nk'1015 wayishyira wundi kaba ikaba igira likes 1008 urumva nta kintu byagufasha mu gumu nko akundi ukora na beka okay aho ngaho urumva ni kwa gutera imbere mu myaka yashize ntago byari biriho no kuba urumva aho ngaho haba ari ikintu Marie Beka niko mbyumva naho ikintu Marie Beka kuba hari abankurikirana bareba iyo promotion y'ikofi urumva aho ngaho wenda birumvikana ko social media yakenye yaba ifashije wenda muri sport yanjye ariko kugeza ko nayo hari sinavuga ko niko mbye bifata ariko bigiye urumva ko cyaba kigeze no kugira ngo utangire ikoresha wenda ubu ngo okay bizaterwa nuko nyuma yuko VIP nyine icyo bazansaba sinkizi wenda mbonye ko kuko bikenewe urumva nanjye nabishyiramo imbaraga ariko wenda ikindi kintu wazabakinnyi mba numva nkurangiye ndamutse n'umukinnyi na nubwo nakinnye bikanga ariko ndamutse n'umukinnyi najya nshyiraho uvuga niba tukinnye match tuvuge umukinnyi amaze gukina na rege tugenda kuri statistics ukareba amanota watsinze ukareba rebound watsinze wakoze ukareba steals wakoze ugahita ushyira ukavuga ati uyu munsi wenda twatsinze icyo twatsinze kandi wenda ati patriot 90 rege wenda 60 ya ukavuga ati rebound nakoze izi amanota natsinze urumva abantu bagukurikira bahita babona uko nitwaye kubera ko ubungubu niba umaze kuba ubamaze kuba MVP ni inama ndi kugira kubura siporo no kuganira ubamaze kuba MVP uri mu bantu bari gutrendinga ntabwo tuzi ejo ushobora kubona ikipe ugasanga wenda statistike njye mbona muri football ugasanga zabuze bari kudushaka ngo tubabwire wenda uko bitwa ko twe tuba tubifite urabona uri mu mikino ya bare haza abagenti baba bakurikira iyo bagiye nko kuri Instagram bakabona ibyo bintu biriho tabona kuri umuntu ushaka kuba professionnel byazagufasha rero niyo mpamvu kano kantu ka Instagram social media tukagira gakenewe so reka rero tujye kuri urugendo rwo kuva wavuye muri IPRC ujya muri Patriot byagenze gute kugira ngo uve muri IPRC ujye muri Patriot byabasabye iki process byaciyemo yari baguhaye iki donc byari bitewe gute transfer yawe transfer yanjye okay njyewe urumva nifuzaga kuba nanjye natera imbere urumva ikipe yari ya kane njye mu ikipe igomba gushaka igikombe umwaka ku mwaka tournament yose ije irashaka igikombe urumva ko ari ugutera imbere muri njyewe okay narishyiriye yuko Patriot kwanza ibanze kunshaka numvaga ko ari ikintu kuba donc une opportunité niko nabyita kuba ngiye kujya mu ikipe nyine ya mbere mu gihugu ni ikintu kiza kuri njye navuze okay ngomba kujyamo byanagoranye cyane kuko byabasabye ndibaza njye na Steve byabasabye 5 miliyoni cyangwa 4 miliyoni kugira ngo mudusinyire icyo gusa cyari kigoranye urebye umwana wo mpindura ishuri nta kindi umugira wose ni imyaka ingana icyo gihe nasi imyaka ibiri ubwo ni ukuvuga umaze gukina sezi n'usigaje iki maze gukina ebyiri contract yanjye arangiye uno mwaka nasinye indi wasinye indi masezerano yes nasinye indi masezerano indi myaka ibiri ubwo ni ukuvuga niba waragiyemo ku giciro utubwiye ubwo byumvikana ko kubera ko wagiye kuko wagiye ukina ujye uzamuka uranahenze ubu ngubu ngereranije n'abakinnyi dufite ubu ngubu byumvikana ko hari ikintu wongeyeho ku kuri miliyoni rero wagoye ushize kugira ngo basi ntabwo twebwe muri basket ntabwo baziguha nka kuri kwa football kuko baziha ikipe ivuyemo bitewe kuko IPS ntabwo nyifite amasezerano donc ubwo bishyira amasezerano yanjye najya kuvuga ngo rekrite mutwe ntabwo biba muri ino sezo yindi wasi ano masezerano mashya wasinye uri muri Patriot nta transfer fees baguhereza cyangwa se twe ntabyo kabisa ntabwo ni ukuvuga wongera amasezerano ugahemba gusa yes bwa cyangwa ibindi bintu mwavuganye ku ruhande ubu wasinye ryari andi masezerano mashyashya nasinye mbere yo kudukina finals za playoffs yes hanyuma muri akenshi muri basket tubona amakipe ashobora gufata umukinnyi bakamwenda bamwishyurira ishuri cyangwa bakamushakira n'akazi muri Patriot wowe babigenje gute njye ndakiga imana afasha kwiga kubaho ibyo ngibyo ibyo bafasha kubaho
aniga ngo ijya kazi biraza nyuma yo kandangiza kwiga yo mbere kuza muri twa nge ku giti cyanjye nakubonye bwa mbere ukina basket muri muri IPRC wambara nimero 33 bisanzwe wambara ga 34 34 hanyuma mbere yo kuza muri IPRC uza ku ishuri wakinaga basket tubwire donc mbere ya IPRC tukuzi wakinaga he byatangiye donc background okay nde na ntangira kuko mu rugo ni Nyanza ntangira natangira Nyanza ni mu kigo bita Saint Peter Igiozo kumwe nyine petubona yibarebare mu kigo coach akakubona kuvugisha umutoza bita Gatigana sinye twa niwe wambonye bwa mbere arambwira ati ushobora gukina basket birashoboka 2010 2011 mbereraga mu wa mbere noneho tangirana gutyo yabaga n'i Nyanza muri vacances akafasha umunsi ku munsi urumva byari byoroshye nyine kumfasha muri vacances no kwishyura akamfasha urumva ko byari byoroshye cyane kumfasha yesu noneho ndakomeza gutyo 2011 John uri watoza Gaspar yes icyo gihe yari ari Kabgayi arambona ambwira ngo mugombe nze nyine muri Kabgayi nyine Kabgayi ubwo nagiye niga mu wa kabiri ariko nakugiye kurangiza ubwo nagiye ubwo nahize ndangiza mu wa kabiri muri turaze mu mpita mpiga turakomeye nyine ubwo niho nayirangije Kabgayi hanyuma ntajya kwiga amatekinike isetari kuri Yenzi kuri Yenzi niho nize kugeza mu wa gatanu 2014 mu wa gatanu rero nabwo hari andi 18 icyo gihe ari nabwo badusirekisiyoni nyine tuyifashijwemo na Mutoka kuko niwe wari unzimo aramfasha nshyira mu kipe y'igihugu tugiye nyine muri selekisiyo gutyo 2014 Mutoka aramfasha arambwira ati ushaka gukinira IPRC y'i Kigali akukiga muri segonderi ubwo nari ndi mu wa gatanu ubwo ndi mu wa gatanu ntajya gukinira ubwo narangije gukinira andi 18 twari tugiye Anderson 5 yabereye muri Uganda tubona ba kabiri ndabyibuka hanyuma noneho Mutoka arafasha njya kwiga njya gukinira muri IPRC ariko nyikiga setaje noneho iyo 2014 babona ko bigoranye kuba niga kuri Yenzi muri IPRC byasabye nk'aho bigoye gukora imyitozo ibintu nk'ibyo bisaba yuko no gukurikira iyo 2015 kujya muri CZM njya muri CZM muri IPRC ikiye kuko naho haba high school birahari kuko kurangiriza muri IPRC y'i Kigali urumva na IPRC guhera 2014 nibwo natangiye kuyikenera 2015 CZM ndayikenera nta mwaka wo gushoma nangije amashuri no mu wa mbere naho niho nize mutandukana kugira ngo utandukane nawe bya abapatriote yaje kuvugana na IPRC yes baje kuvugana barishyura nyine mbona kunyenda hanyuma iyo urebye wenda igihe umaze ukina kugeza iki gihe ubona bimaze kukungura iki ku giti cyawe n'umukino mu buryo bwerekeye mu gukina kwanjye iterambere nyine ryawe ubona rimeze gute iyo urebye uko uhagaze ubungubu bitari mu gukina wenda tuvuge kuko iyo umuntu akora akazi kawe ni ugukina hari igihe ukora akazi ukavuga ndi gutera imbere cyangwa birangoye ntumeze ntegereze iyo urebye parikuru urimo ubona imbere nyine hameze gute ubona bigenda ku buryo uvuga uti imyaka ibiri itatu nzaba nkwimure njye mbona bigenda kabisa bigenda urya imana ikomeje kugufasha ntuvunike yazemo ikindi kibazo ugakomeza ukora intsinzi zikaboneka ibintu nk'ibyo njye ko mbona kabisa ntera imbere hanyuma njye ntangira kubona nawe na Steve muri IPRC ya Kigali yari wowe yari Steve harimo Mutabaruka Babino iyo urebye ukuntu mwabaga mumeze ubona nyine mwabaga mumeze nk'abantu babana n'ubundi ariko umuntu yakongera kuyungurura rero akabona wowe na Steve mumeze nk'abantu mwakuranye kera nyine mufitanye nyine partnership iri hejuru y'abandi nyine kwakunda bavuga ngo ni idiyo cyangwa babiri babiri Steve nacyo ni umufana oya Steve nacyo ni inshuti gusa urebye kuko impamvu abantu babibonaga akatoramo kuri ukuntu urumva IPRC ubundi yatangiye 2014 buriya donc yaje muri champion 2014 numva turimo wajemo ba mbere nanjye naje masanga ba Steve ariko urumva nanjye ndi mu bantu bajemo mbere urumva rero ba Bruno baje bavuye muri za sport ba Philippe ba Vicky baje donc ari bashyashya urumva baje basanga twebwe ikipe tuyimenyereye urumva umuntu yabonaga ikipe akabona nyine amenyanye cyane ni Steve Gaston JP
abonga basanzwe babamyanya cyane nyine niyo mpamvu ariko buriya ugiriye n'umuntu n'umwana muto ushaka gukina basket kugira ngo umuntu akine basket bimusabye esprit bimusabye donc bisaba iki kugira ngo umuntu abe yajya muri basket agafitinga ikintu cyambe njye mbona no kubikunda kuko muri basket sirto muri Afurika hari igihe n'umubyeyi usanga atanabyumva neza abizi ngiye gasanga ntiyumva ko basket ishobora kuba akeneye yagufasha rimwe na rimwe umubyeyi akabona wenda uyu mu nzira mbi birashoboka cyane urumva rero bitabikunze hakazamo n'ibicanege runaka usanga rero urumva ucika intege byihuse cyane nawe urabyumva usaba bisaba yuko cya mbere ubikunda icya kabiri urumva ukagira discipline yo kuvuga ngo umutoza mwitwareho neza ubundi muri siporo ntiwamenya muri siporo ushobora kubona gutyo ukabona umutoza muri 2012 umwitwayeho nabi 2020 ugasanga niwe ubaye umutoza w'ikipe y'igihugu muri siporo bibeho cyane rwose urabizi rero ugasanga wicujije kwa kundi witwaye nabi wenda umwigizeho nabi donc urumva ko urumva ko aho ngaho uzaregere tuvuga ati kuki nitwaye nabi muri 2012 donc urumva muri siporo ikintu cyitwa discipline kirakonta cyane ntabwo wamenya ngo ese umutoza azagufasha iki muzahurira he donc biba bisaba yuko niba ari muri IPRC witware neza wake umutoza w'ikipe y'igihugu ejo bundi ari muri Orsta ntiwamenya umwaka utazaba ari hehe ubu ngubu mwinuka yagiye muri rege sibyo umwitwayeho nabi ntiwamenya ngo undi mwaka azaba ari hehe nanone nyine donc gutyo siporo ntabwo umuntu ndaremererwa kuba yaguma ahantu hamwe hanyuma iyo mu gukina wenda urugendo wakoze mu gukina kuva 2010 kugeza iki gihe ubwo ni imyaka icyenda irashize icumi igiye kuza wenda nk'imvune wahuriyemo nazo kwa kumuvuga ngo aho nageze nyine numva ngomba kwihangana bikomeye cyane iyo mvuze imvune ntabwo ari ukuvunika za mvune wagize nko kubaho ngo imvune z'abahanzi ikintu cya mbere cyangoye no mu mwanya nibuka kuva muri IPRC yasigaye muri Patriote ntabwo byari ibintu byoroshye kuri njyewe cyari kigoye cyari kibi cya mbere navuga kubanza kuba mvuye mu ikipe isa nk'aho iri hasi ngiye mu ikipe iri hejuru mentalite imyitozo umusaruro ugomba gutanga izo challenge zose zo kuvuga ati urumva ni ikintu usaga nk'aho numva gikomeye kuko noneho ari no kubona uburyo umukinnyi aba yihari imiti urabizi ntabwo turi apuro cyane usanga twihana amara imiti kuvuga ati hakongi sinara cyane muri patiyoti gito ukumva wewe kumva ntabwo ari ibyawe rwego rwawe ni IPRC ukumva birahagije aho ugasanga niyo wenda patiyoti nyine barakubwiye gito utatekerezaga ugiye kubijyamo noneho ukavuga uko bya bintu bigiye kuba seriye cyane gutyo kumva bigiye kuba seriye byarangoye kuko nsanze imyitozo iri hejuru cyane kompetisiyo apeli ishaka kugutsinda rege ishaka kugutsinda mu gihe IPRC ahubwo twe twavuga ngo dushaka gutsinda apeli dushaka gutsinda rege nuko noneho ugasanga wowe uyu muntu wese yaje avuga ati kanaka ntatsinde ariko kumva ko ibyo bintu wamenyereye kumva ko ari wowe ugiye gutungura umuntu no aje kukugora ibyo kintu nyine ugasanga umwaka wose birasaba ko umwaka wose urangiza uri maso kabisa kuko insinzi imwe yateza ikibazo urabizi nawe gutsinda na IPRC muratubwiye ati twashaje abandi kipe ifitemo ibibazo kandi mu by'ukuri ari ugutsindwa cyangwa warangayeho gatoya uratsinzwe ni ikintu cya mbere ikindi kiri nko hasi ukuntu muza yarangoraga kuba nyina basket ababyeyi batabyumva neza ugasanga wenda urabizi nawe ntabwo muri Afurika usanga nta muntu apfa kukubwira ati jya muri siporo neza ushakaga donc ababyeyi bashaka kubanza wige noneho wajya mu kintu warangije kwiga ariko mu gihe uzi ko ahubwo opportunities zibonekera he zibonekera muri donc zibonekera mu kwiga donc nukina uri muri liga
nibwo amahirwe azaboneka ariko nuvuga ngo reka ndangize kwiga amahirwe azaboneka nyuma biragoranye ubu ngubu ukuntu nari meze basket mu mashuri kwanza nibwo Johnny yambonye nibwo Mutoka yambonye ariko iyo ndindira ngo ndangize kwiga numva byari kuba bigoranye rero sasa ababyeyi abashaka kubanza urangize kwiga ugasanga ibyo biragoranye nyine rimwe na rimwe haza no gucika intege akavuga akankomeza hanyuma ufite ababyeyi bose ufite bose hanyuma bamaze kumenya ko abaye MVP winwe butumwa baguhaye sha n'abantu batakaga umwanya ijana ku ijana wo kujya gukora basketball basket ukimara kuba ari MVP ukabana ndetse salamu danka byagenze bitumye bituma sha yari bari muri stade oya ntabwo hari agasaba abavandimwe babaye bahari ariko bo ntabwo bagiye ntabwo bari gusa nyine barabyumvishije ntabwo navuga ngo barikurikirana cyane ariko urumva uko nawe ugenda wumva ibintu bizamuka uragenda gukurikiranamo gake donc barambwiye nyine felicitation bafasha gushimira imana nyine nabyo hanyuma nk'isomo umaze gukura muri basket mu gukina nyine muri sport isomo umaze gukuramo ushobora kuvuga ati wenda niba gasita ngiye kwandika nk'igitabo isomo ngiye kwandika ku buzima bwanjye muri sport muri basket iri somo niryo nahera kugira ngo mbanze ndibwire n'abantu bakunda umukino n'ibindi isomo njye numva ikintu njye natanze muri siporo cyiza cyangwa isomo njye nakuyemo kugeza ubu ngubu umukinnyi ajya kuba umwitozo nubwo amahirwe ataboneka umunsi ku munsi ariko burya amahirwe nasanze njyewe aza iyo asanze umuntu ahita yari donc asanga umuntu imyitozo yarawukoze asanga umuntu ataracitse intege ayo mahirwe akenshi aza gusanga donc mutamukomezanya donc nakuvuga ngo uracike intege kuba muri perasi ntabwo uri umwanya wo gukina uracitse intege muri patriyote bitangiye kwanga ucitse intege ibyo ngibyo ntabwo ari sawa nuvuga muri patriyote wowe wicika intege komeza ube tayari bare neza ushobora kuzasanga ari wowe nyine ariwe yandikiwe tu cyangwa iyo playoffsi uba MVP nyine gutyo donc ntabwo ucika intege niyo kintu mbona cyiza amahirwe azasanga nyine umuntu aho ukora aho udacika intege bakakomezanya nicyo somo mbona muri siporo kabisa hanyuma dusoza ku muntu uri mu mikino ya bare itsinda rizaza i Kigali itsinda rya igice cy'iburasirazuba rizaza i Kigali mwatsinze sitiyo irazi wenda tubwire gato kuri ku munota umwe iryo tsinda mwari murimo ryarimo sitiyo irazi n'andi makipe mugatsinda sitiyo irazi gutsinda sitiyo irazi kuri mwebwe byabongeye iki muri siporo byaduhaye byatwongera imbaraga icyizere kuko ni ikipe nayo yasaga nk'aho yamaze igihe yigaruriye East Africa zone 5 muri make urumva kuba twarayitsinze mu gihe duherukana bari badutsinze no mu gihe cyashize nabwo batwaye zone 5 urumva ko byari byaduhaye motivation yo kumva ko na bari dushobora no kwirenga kuba dutsinze umuntu twahanganaga muri East Africa dukomerezeho byari byiza kabisa hanyuma imikino mugiye kwakira raundi ya kabiri yo mwiteguye gutera raundi ya kabiri ho turimo turakora cyane donc turashaka kuza muri 12 ni ugukora cyane ntabwo ucikiye donc intego niyo ngiyo kabisa ni ukuza muri 12 uko byagenda kose nk'aho MVP w'u Rwanda bagufiteho amakuru iyo umaze kuba nk'ugutya abantu bose bintu baza bareba witeguye ute kuzahangana n'izina wikoreye ubu ngubu byo kuri MVP w'u Rwanda njye ukuntu mbyumva MVP ntabwo navuga ngo ni pressure kuri njyewe ntabwo ndumva izaba imotivasiyo kuri njyewe donc uko umuntu azaba mbona yego azavuga ngo ni MVP ariko nanjye byanyongereye imbaraga kuri njyewe byanyongereye imbaraga zo kumva yuko hari igishoboka numvaga wenda mu myaka yashize numvaga ko kitashoboka ariko ubu nakigezeho ndavuga ngo byanyongereye imbaraga confidence urumva zirazamuka ntabwo byabura ariko nanone ukavuga ati niba mbaye MVP kugira ngo nyine maintaining ahangaha ndi birasaba gukora kurushaho umuntu wafataga yumva ko ntari MVP noneho ubu ngubu azamfata kurushaho avuga ati gasite ni MVP nanjye urumva ko imyitozo igomba kwiyongera ariko ikiba ni kimwe ifite motivation yuko nanjye ndabaye MVP nyine iyi niyo motivasiyo nanjye ngomba kugenderaho na mwaka cyangwa muri bare n'ubutumwa wagenera abakunzi ba basket cyambere no kubashimira uno mwaka byari byiza pe navuga ko basket uno mwaka natwe iyo tubona stade yuzuye ni ikintu cyiza
natura stade yuzuye ngira motivation mugenzi wanjye akagira imbaraga zo kumva ati hari icyo kigushyigikiye iyo yumvishije mu bantu 10,000 niyo baba 5,000 bwo gushyigikiye urimo akora defense ukumva bose bavuze defense cyarimwe urumva ko abari abari imbaraga bamwe baraguha pe abari imbaraga bamwe baraguha none avuga ko ni ukubashimira bakomereza pe kandi no muri bar no muri bari nka patriote turabasaba inkunga yabo kuza kuzigikira muri arena donc tukaza 2022 muri afurika murakoze cyane murakoze nawe